ariko reka nawe tumubaze kweri niba agafaranga ke kamugezeho. Navuga ko ni nayo muhirwe y'amahirwe abandi ntago babashe kwitabuka, abandi ni mu biganiro biba bikomeje. Jyawe uzumva ikiganiro hano ku Isango gishyiraho utega amatwi, cyangwa se n'andi yenshi Airtel yavuga iti abanyamahirwe bacu reka tubahereze. Katwumve rero uyu muvandimwe dusenga Imana niba koko agafaranga ke kamugezeho, hanyuma tugire dusoze na gahunda yacu y'uyu munsi. Thank you, Mana. Yes, dusenga Imana. Jean Claude uratwumva? Agafaranga kakugezeho, message wayibonye? Okay. Hanyuma rero gukomeza unogerwe na serivisi za Airtel kandi unakangurira abandi mukomeze gukoresha yaba bando cyangwa internet mu kazi kose na Airtel. Umva umuntu uguha ibihumbi 10 se biba ari ibintu biraho gusa. Okay, munogerwe rero na Airtel. Akoze cyane, ugire weekend nziza. Dusenga Imana Jean Claude. Sawa, arakoze cyane rero umuvandimwe. Ni nawe rero dusorejeho gahunda yacu. Agafaranga ke akaba akabonye. Si byose, reka twitahire pa. Nibyo, reka twitahire kuko dushimire wenda abakunzi ba Isango Star n'abakunzi ba Isango Sport baba badukurikiranye bari hirya no hino bavuga bati ayo makuru y'imikino ndetse n'izi serivisi za Airtel byamutugezeho ni sawa cyane. Abantu rero bari hirya no hino batandukanye fose tubifurize kugira intangiriro za bwende kugura mwiza Unjyaneza mukanya se, kubera ko kuri Airtel mane hari ikintu nabonye nanjye mfiteho si bya mikoro ari bimwe byanjye ariko byiki abantu nizere ko nzagarukana nawe nuvuga ni pasi n'umuntu w'umutaramu aho agarara ku ijambo cyane ubundi kuko nyine uzazimbira ati zashimira. Urumva nk'uko duhamagara abantu badukurikiye tukaba bazatesa agafaranga kabagezeho, nanjye nzagaruka hano mvuge ni pasi. Burya ibyo tukuntu mubona kuri mikoro cyangwa bavuga ntabwo abishyira mu bikorwa, cyangwa mvuge ni maestro international. Pasi weekend nziza muvandimwe, abikurinde rwose nta weekend nziza cyane. Reka rero twebwe twitahire, tubifurize weekend nziza cyane. Kamba kubita aka karirimbo nk'abakabukire babwirane rwose indirimbo nawe ugiye kugusha imvura umugani wawe gusha ariko nakubwiza ko iyo haracu wambaye bajya gusendirimbo twinjira hano yimbwira tuba umuhanzi agusha imvura ate. uyu muhanzi rwose reka dutane ugire weekend nziza. Naha mu kanya mu kiganiro Isango Weekend Sports mu gitondo ku isaha 3 kugera saa 4:45 yari mugenzi wose na pasi. Tubifurize weekend nziza. Nahejo natwe reka tugiye gutangira weekend. Davis D ati tete weekend njema kakazino.